Umugani w'umwana w'ikirara. Kandi arababwira ati: "Hariho umuntu wari ufite abahungu babiri. Umuhererezi abwira se ati: 'Data, mpa umugabane w'ibintu unkwiriye.'" Nuko agabanya amatungo ye. Iminsi mike ishize, umuhererezi ateranya ibintu bye byose, aragenda ajya mu gihugu cya kure, yayisha ibintu bye ubugoryi bwe. Abimaze byose, inzara nyinshi itera muri icyo gihugu, atangira gukena. Aragenda ahakwa ku muntu wo muri icyo gihugu, amwohereza mu gikingi cye kuragira ingurube. Yifuza guhazwa n'ibyo izo ngurube zaryaga, ariko ntihagira ubimuha. Nuko yisubiyemo aribwira ati: "Abagaragu ba data ni benshi kandi bahazwa n'imitsima bakayisigaza, naho njye inzara intsinze hano. Reka mpaguruke njye kwa data mubwire nti: Nacumuye ku yo mu ijuru no mu maso yawe, ntibinkwiriye kwitwa umwana wawe, mpaka mbe nk'umugaragu wawe." Arahaguruka ajya kwa se. Agituruka kure se aramubona, aramubabarira, arirukanka aramuhobera, aramusoma. Uwo mwana aramubwira ati: "Data, nacumuye ku yo mu ijuru no mu maso yawe, ntibinkwiriye kwitwa umwana wawe." Ariko se abwira abagaragu be ati: "Mwihute muzane vuba umwenda uruta iyindi, mumwambike n'impeta ku rutoki n'inkweto mu birenge. Muzane n'ikimasa kibyibushye mukibage, turye twishime. Kuko uyu mwana wanjye yari yarapfuye none akaba azutse, yari yarazimiye none dore arabonetse." Nuko batangira kwishima. Ariko umwana we w'imfura yari ari mu murima, amaze kuza ageze hafi y'urugo yumva abacuranga n'ababyina. Ahamagara umugaragu amubaza ibyabaye ibyo ari byo. Aramubwira ati: "Murumuna wawe yaje, none so yamubagiye ikimasa kibyibushye kuko amubonye ari muzima." Undi ararakara yanga kwinjira. Nuko se arasohoka aramwinginga, maze asubiza se ati: "Maze imyaka myinshi ngukorera, ntabwo nanze itegeko ryawe, ariko hari ubwo wigeze umpa n'agasekurume ngo nishimane n'inshuti zanjye, maze uyu mwana wawe yaza wamaze ibyawe abisambanisha, akaba ari we ubagira ikimasa kibyibushye." Nawe aramubwira ati: "Mwana wanjye, turabana iteka, kandi ibyanjye byose ni ibyawe. Ariko kwishima no kunezerwa biradukwiriye rwose, kuko murumuna wawe uyu yari yarapfuye none arazutse, yari yarazimiye none dore arabonetse."